Mana mwiza nkawarayi abumba matafara tubundugo Bose rega rega buriya umuntu matafara tubundugo wabuze iki Nge nyana kubiga akazi katangiye ikibazo nuko umukozi wanje ariko bose buriya urongera amafara Nishi tubazana n'iki cyo kunywa Henesi ukabumba matafara umwe Henesi none nagatangaza turashize Tujye mu nzu Tujye mu nzu Bo Unwishi unwa Henesi Ase boss Kono mva Nwaya vichira ule chini Niko sha Ako boss Kuhumbisha matafari jita chira chibuka Nara mga mtu mkuu ye Ako boss Wakuu ye Kora wanju kora gabanya magamba Kwa njena mafaranga Nese kwa njena likumua mafaranga Kwa njena mafaranga Kwa njena mafaranga Kwa njena mafaranga Chijiri ribijiri na chijiri ye Chaheze mumagambo Mwundi se chaka Nakarenga ni ngose boss Nakarenga ni kwa ikintu kigendanye n'amafaranga ngiye ubundi ngenda ariko upfa kunyiha ukanyiha ukamukundo ibyo byo kubumba amatafari si ubumba amatafari ubundi ibintu byo kubumba amatafari ujye ubiharira kiriya gihungu sibyo hanyuma ni ukuvuga ngo ikintu cyose washaka ngiye nagira ute nagutakazamo ariko apana ibyo kubumba amatafari urumva uba witonze ibyo gufata amafaranga arimo no muri kofi ariko bose ngiye rwose nago ndabyemera ugomba kongera umushahara rero ubundi ubu ngiye rwose ndabona ibi bidashoboka ubu se ko ngomba kumuhemba wahita ubumba wowe uziko neza wagira ngo nakuzaniye umugore uwo nguwo ni umukozi bose ni umukozi ugomba kongera umwana mwiza yagira uti ntabwo yakora muri ibyo ubwo nta mafaranga urayongera n'utayongera umukozi wanjye ndamujyana kuko rwose ndabona ibi bitavamo ni ukuvuga ngo uwo ntugi ikibazo cy'amafaranga sinakuguriye akantu ndaje menemo n'akandi Mubumba matafari Reka mbumba Iminota itatu Uhita ukora mu mufuka wibwiriza We ntugire ikibazo cy'amafaranga bwenge buke Urabizi uri inshuti yanjye tubanye neza pamoja kabisa Sawa Mwamenyanye mute kiya kintu Nyivuze cyuma none cyari kunyi Cyangiye so nabi ntabwo nakemeye rwose Nabo ni bose Muri ikaritsiye urumva Ba witonze se Muri ikaritsiye ebaba we Ni ukuvuga ngo muri ikaritsiye ubundi Muri ikaritsiye ngewe urumva ngewe baranzi Ngiye baranzi urumva ngewe rwose ngiye baranzi Nako ujye uvuga ukorana hano n'aho wagiye Uvuga ngo impamvu ndi kubumba aya matafari ni ukugira ngo twe dukore finisaje urabona inzu ntirarangira turacyari muri finisaje hanyuma uze kwisanga umugore nawe uhari Nanjye nkunda y'abagore bagiye Aya ntabwo ndakora finisaje Bosoka wino va. Bosomisha naro tumugore wawe. Sa garuke police. Sa mwana zereka. Kanetari. Kanetari kofi ndayibonye.